Turabasuhuje kandi tubifurije amahoro y'Imana mwese aho muherereye hose mu mfurukenye z'isi, ni ukuvuga abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari i Burundi, abari muri Kenya, abari muri Tanzania. Mwese turabasuhuje mukomeze kugubwa neza mu gace muherereyemo akariko kose, abari mu Malawi, abari muri Afurika mu bihugu bitandukanye, mwese shalom shalom. Amahoro y'Imana abane namwe kandi Uwiteka bishimire cyane. Abari United States of America, hello, we love you so much and God bless you. Turabakunda cyane mwese. Amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose. Iyi ni entertainment nk'uko bisanzwe, ni gospel entertainment. Amakuru meza kandi amakuru y'ingenzi ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga hirya ndetse no hino, nuko umugabo Meddy yongeye yatunguye isi. Meddy yatunguye isi cyane ku ndirimbo nziza cyane yashyize hanze, indirimbo yitwa Niyo Ndirimbo. Indirimbo Meddy yakoranye na Adrien Misigaro ni indirimbo iri kubica bigacika. Noneho umugabo Meddy aciye impaka cyane, agaragaje neza yuko ari umwami wa gospel mu Rwanda ndetse no muri East Africa yose, aho yakomeje kuzamura imvamutima myinshi y'Abanyarwanda. Indirimbo yashyize hanze yazamuye imvamutima myinshi z'abantu bakunda umuziki wa gospel aho baherereye hose ku isi. Ubu noneho ntabwo tukivuga mu Rwanda, kuko iyo winjiye muri comments z'indirimbo Niyo Ndirimbo by Meddy yafatanyije na Misigaro Adrien, yazamuye imvamutima myinshi haba ku Banyakenya, haba ku bantu bose batuye isi. Iyi ni indirimbo yatunguye benshi, abumva ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'abatayumva, uburyo icuranditse neza, uburyo ifite melodi nziza, uburyo yacuranzwe gihanga, uburyo yaririmbwe n'umuhanga, byatunguye benshi ku buryo na Isirayeli mbonye ubwe yayamanitse cyane. Ubundi tuzi ko Isirayeli mbonye ariwe mwami wa gospel mu Rwanda, buri wese arabizi, buri wese azi ko Isirayeli mbonye umuziki wa gospel mu Rwanda awufite nka 70%. Uyu Isirayeli mbonye mu muziki arashoboye, ariko acyumva indirimbo ya Meddy yasohotse hanze ya gospel na ubwe yayamanitse, aravuga ngo ndemeye, ndemeye cyane, kuko Meddy na ubwe arashoboye, akoze indirimbo nziza kandi iryoheye amatwi, akoze indirimbo ibashije kuzamura imvamutima zanjye. Uyu Isirayeli mbonye yatangaye cyane araseka, nawe ubwe ngo inshuro yayumvise zabaye nyinshi cyane. Indirimbo Niyo Ndirimbo ya by Meddy hirya no hino iri guca ibintu. Uyu mugabo Meddy yaciye impaka, dore ko n'abastari benshi benshi bacumviye indirimbo ya Meddy bavuze ngo burya rwose Meddy ni umuhanzi. Ntabwo twashidikanya rero cyane, kuko uyu mugabo Meddy muri we afitemo utunyangingo tw'umuziki, ni ukuvuga ngo umuziki uri mu maraso ye. Uyu Meddy ni umuhanga cyane, uyu Meddy arashoboye cyane, uyu Meddy ubwe indirimbo ye itumye benshi bamugirira icyizere cyane gikomeye cyane kurusha icyo bari bamufitiye, kuko ubwe agisohora indirimbo Grateful nayo ni indirimbo yakunzwe cyane, none yongeye gusubizamo indi ndirimbo yise Niyo Ndirimbo. Benshi bayamanitse, benshi bavugishijwe, benshi bari kuvuga ngo Meddy Meddy yakijijwe, akijijwe koko. Ni indirimbo igaragaza umuntu wa nyawe wamaje kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ni indirimbo iri kugaragaza neza yuko Meddy yateye intambwe imwe Yesu ubwe agahita atera 99 akamusanganira akamwuzuriza amavuta. Ni indirimbo yuzuye amavuta,
n'indirimbo buri umwe wese yumva akumvira kuzamura imva mutima ze akayikunda. Iyi ndirimbo niyo ndirimbo yasohoye cyangwa se yazamuye ibyishimo bya benshi bijya hanze ahagaragara, buri wese arayamanika cyane kuko indirimbo ya media sote nshyashya, buri wese wayumvise yayikinnye inshuro nyinshi nyinshi cyane utabara. Iyi ni indirimbo rero nziza cyane kandi indirimbo yahitinze, indirimbo igihitinga, indirimbo ikomeje guhitinga cyane, indirimbo ikomeje kugenda izamuka cyane ku rwego rushimishije cyane. Uyu Meddy yongeye guca impaka, uyu Meddy agaragaje ko mu tunyangingo twe harimo umuziki ntawe wabirwanira. Tekereza nawe rero uramutse ubyutse mu gitondo kare ugasanga Israel Mbonyi yakoranye indirimbo na Meddy, wabyakira ute? Iyo ndirimbo yaba imeze ite? Urayumva ute? Tubwire, injira muri comments utubwire nawe imvamitima zawe. Aba ni abami b'umuziki mu Rwanda muri gospel, babyemera cyangwa babihakana, nuko uyu mugabo Israel Mbonyi ndetse na Meddy kugeza ubu ngubu bayoboye umuziki wa gospel mu Rwanda, babyanga babyemera. Meddy yanditse amateka cyane nyuma yuko ava muri secular music akava ngo ngiye kuririmba gospel music kandi ntago nzasubira inyuma. Uyu Meddy agaragaje intambwe nziza cyane yateye aho mugenzi we Israel Mbonyi na ubwe yamanitse akagaragaza imvamutima ze z'uko yakunze indirimbo ya Meddy. Ni ikintu cyo kwishimira cyane kubona umustari nk'uyu Israel Mbonyi avuga ati Mbonyi umugabo, Mbonyi ko Meddy nawe akoze indirimbo nziza cyane, indirimbo yaryoheye amatwi yanjye, indirimbo yazamuye ibyishimo byanjye, indirimbo aho ndi yatumye mwenyura nkaseka nanjye nkayiririmbaho narindi, akayikina inshuro nyinshi cyane. Israel Mbonyi yagaragaje yuko Meddy nawe ubwe ashoboye, dore ubu ngubu bagiye kuba abavandimwe muri gospel music aho Meddy yateye intambwe igaragara cyane mu muziki wa gospel kandi agaragaza yuko atazasubira inyuma ku ntambwe nziza yateye. Israel Mbonyi ari kubyishimira cyane, ari kubyishimira cyane avuga ati Meddy ngwino dukore indirimbo Meddy we. Tekereza ubyutse mu gitondo ugasanga Israel Mbonyi na Meddy bakoranye indirimbo, bakoranye featuring. Iyo ndirimbo yahitinga cyane, iyo ndirimbo bamwe mu bafana bayikunda cyane kuko aba ni abami babiri twungutse mu muziki wa gospel mu Rwanda bashoboye kandi bazi ibyo gukora mu ndirimbo zabo nziza bandika. Aba bagabo biragaragara ko bahanganye cyane, dore ko Meddy nta gihe kinini gishize avuye muri secular music benshi bavugaga ngo Meddy ntacyo azishoborera, Meddy ntacyo azigezaho, ariko Meddy yacimaka cyane aho indirimbo ye iri kugenda ihitinga, buri wese yayikunze. Uwavuga ko indirimbo ya Meddy ari mbi yaba yishutse cyane kuko iyo yinjiye muri comments z'iyi ndirimbo bigaragaza indirimbo ko yakunzwe cyane kandi na benshi, keretse umwanzi gusa niwe wayigaya. Naho ubundi niyo ndirimbo by Meddy yafeaturinze yafatanyije na Adrien Misigaro, ni indirimbo nziza cyane, ni indirimbo iri kuvugisha benshi, ni indirimbo benshi bari gusubiramo, ni indirimbo iri kuzamura imva mutima z'abantu buri munota, buri segonda, buri karitsiye iri gukina indirimbo ya Meddy. Ku mbuga nkoranyambaga benshi bari gucicikana bajya kureba indirimbo ya Meddy yasohoye yitwa niyo ndirimbo. Indirimbo iri kugenda izamuka muri views, ntago wabasha kuba ngo zigeze kuri izi kuko ni nyinshi, buri minota igenda izamukaho, buri saha igenda izamura views. Ni indirimbo nziza cyane iri kugenda igaragaza ko iri kurebwa kandi inshuro nyinshi cyane, benshi bayikunze aho bagiye bibanda ku magambo meza y'indirimbo cyane uburyo icurangitse.
yewe ni indirimbo nziza cyane rwose eh uyu Medi arimba cyane ngo simbasha kubaho nakureba uyu iyi ni indirimbo yazamuye imva mitima myinshi avanga ijambo ryawe riganje umutima wanje aho ciyurumba umufana wese ari kuririmba indirimbo uri mwiza Yesu we buri wese yagiye akuramo message ye buri wese yagiye akuramo icyamushimbishije indirimbo yakomeje kuba nziza kandi n'indirimbo ikomeje kuzamura imva mitima ubwo natwe aho duherereye injira muri comment utanga igitekerezo ariko aba bagabo babiri rwose nabami iyi ni gospel entertainment rero ikibazo nasoreza nkubaza ngo ese wowe uri kubona hagati ya Medi na Israel mbonye urabona umwami wa gospel ninde ninde kugeza uko basa nabahanganye nakagaruka rero injira muri comments utwandikire turabakunda cyane shalom shalom god bless you we love you so much we love you so much turabakunda cyane nkwibutsa utarakanda kuri subscribe nicyo gihe cyo kubikora mu ibanga rikomeye cyane ukabuteye inkunga iki kiganiro ndetse n'ibindi biri imbere nakagaruka.